Ni ikibazo kandi twese twibaza. Buriya rero ugasanga nk'umuntu ari aho ngaha arimo aravuga ngo kumwita imbwa ni ikibazo, kandi nyamara iyo uriho uri ku zuba nk'iri ngiri, usanga urimo uravuga ati: "Sha, iri zuba riramena imbwa agahanga." Ubwo imbwa barinde ikibazo. Rero kandi kuki ikintu utinyuka kwiyita ubabara ari uko bakikwise? Mubyige murambwira. Wenda sinzi uko ndabona iri ngiri riramena imbwa agahanga. Kabisa riramena imbwa agahanga. Umusaza yarambwiye ubundi ikibazo si uko bakwise imbwa, ahubwo areba ibikorwa byawe koko nimba ari iby'imbwa. Abandi wisuzume urebe niba ari n'iki n'iki, uzawumbwira. Ciao.